We ninde wapfuye ninde? Nta iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Turashize none. Cyapa. The following day. Komeza big. Reka mbwire Satani, reka mbwire ntuze we, reka mbwire ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibiha power. Narabamenye. Yampaye uramenye ako kantu ni kabi. Imana ngenda nigendeye ukuntu mbona mama barambona. Zamwongose sha, ndamubeshya ngo mfite 100 by'iri. Umva se? Mfite irindazi. Mfite irindazi noneho nabi. Tugere turabanza turarira hariya, maze tube aho ngaho. Oya, dushobora guhura n'aba bana bo kwa Kalisa bagahita babitwaka, reka turire hano. Ntabwo turira aho ngaho. Cyangwa turakajya nyine. Banza umpe rya jana. Ntayifite. Wowe nsubize ko ntajya nkubeshya. Turagurira Kera irindazi. tujya no kuragira. Turagurira. Kandi kwa nuza natazeyovuka sha. Epfo turarisha igere. Turaza gushaka barimo kuncubamo. Nanjye ni n'agakeya. Wowe nujya akawunga. Wowe jya akawunga. Wowe jya akawunga. Oya. Ubwo niko kagira buriya kurusha ibindi byose. No. Oya. Niko ka mbere. Wowe jya akawunga niko karyoha. Reka. Nyamara. We ninde wapfuye ninde? Nta iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Uzajya gusubira kwa fande. Twari tujya na bwa hose. Aho mwana 100 rya jana reka turekere. Turashize none. Ariko nabyo byari biryoshye. Reba noneho turabimaze amajyaje najyanye njye kugurira irindazi Ese twabiriye? Urafata jyana ibiryo byawe. Akira. Ese ibindi ntabwo twumvikanye ko nabyo turabisangiye. Umuceri wanjye se tumaje kuwujya? Nyine fata akawunga. None se wawe twambwiye ngo uramirira nta muceri wanjye, dore tumaze kuwujya. Akawunga nako uzakagesha. Dore n'isosi iracyahari. Uzabisangiza. Ubwo jyana tuba tubivunje. Sawa, na ntuzongere kumbwira, ntabwo nzanye no kujyana nawe, ntabwo nzongera kujyana nawe. Umva se, ako kawunga uwe saa Reka njye ntabwo nzongera kujyana nawe, si umuceri wanjye si ukawumara se nawe, reka nawe nzongera kujyana nawe. Ubwo akakagera ukinyazana n'akaga. Njye ntabwo nzongera kujyana nawe. Nifite ibyo byanjye nabiriye. Kandi yari yambwiye ngo agiye Nta kujya kwa iwacu nta Fande. muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Imboga n'isosi dore yayimazemo sha, nta nubwo nzongera kujyana nawe, reka nigendere, ntabwo tuzongera kujyana n'ahandi.